nabyutse nkajya kwisuburiza nigusa ugende wihanize nana amaze kumvumviriza umwana areba ukuntu ataha yadandabiranye atazi iyo ari ni. You refuse to give me a kiss as your daughter? Nikki. Mano. Sinza chikinete mugihe ngihumeka imbaraga zifite kandi n'icyizere ndagifite ejo bari zarasa amateka y'induke soke mu bibazo ninjire mu bisubizo. Bamubwire uriya muhungu wanyu ndabona aramukabwiye mu mwongeze ntimuzahangane rwose kubera ko azi guteka birenze. Yeah, man, it's you wamubwiye bino byose, so the credit falls to me. Akugiye kwimera ndabona yateze twicaranye aha turi kumwe. Yeah, I know, but I can't say that nigga and take all the credit from me, you know. I have to shine too. I'm glad you enjoyed it at least. Yeah. None se ahubwo ntabwo twakagiye hanze nibarangije tukajya hanze tugafata akayaga. Ikibazo ngira niyo maze kuryama numva naryama ndashaka kuryama. Mwasoje se nandure cap. Nta kibazo wabiryama. Byari biryoshye wakoze. Bana mirisi kayisa nawe ni ngewe ni muri babandi bica abataramu. Ubwo baragushimagije none ugiye gutangira kwikina. Oya sikani hakora tasist iki giporezo ni cyari gitetse fresh. Mana double. Wamubonye double. Abayikina. Sibyo abahetazi se nyine baba bipingishwa. Nabone ngize abandi ntibabembe. Double. Nabone kuri iriya ngingo ninjiye muri kuvugaho. Chama sister ari kuvugisha ukuri kabisa. Ya ngingo niyo kabisa we nuyica amazi. Umuntu mukuru. Kurebe. Ariko ndumva iyi gahunda twayihutisha and then bikava mu nzira. Nibyo kabisa. Okay. Njyewe ukuntu mbibona mu gihe cyo gukora amasezerano abana bagomba kuzaba bahari. Ariko mu gihe cyo gusinya ntabwo bagomba kuzamenya ibizaba biri mu masezerano tuzaba twagira. None se ari abantu urabona ko ari abana basobanutse. Hagize uwitungukiza muri bo akavuga ati reka maze ndebe ibyo tugiye gusinyira. Icyo gihe twabigenza bute? Reka. Buri ibintu byose ni mu mutwe. Mu gihe tuzaturuka kugurisha bazaba bishyizemo ko ari njyewe ugurishe inzu kayitese. Ariko ubundi reka mubwire ibyo ngibyo ndumva ari byo byaba byiza. Kuko n'ubundi ibyo twagerageje mbere twazanze ari byo bigoye. Okay. Yeah. Okay, no ndumva nagenda kuko mfite indi gahunda. Ubwo ngubwo ibisigaye ni kuri telefone. Okay. Sharobe urakoze cyane. So turaza kuvugana tuze kubonana kuri gahunda nyine tuba twahaye. Amasezerano ndi kwibata. Sawa nge. Sawa. Kambengi. Urakoze cyane. Shere ko nagize impungenge. Nziki se kandi riga humura. Uzi ko dushobora kuzashiduka uriya mugabo inzu yaho bwayigeze. Oya. Humura. Uramwizeye neza? Shiri humura rwose ngiye uriya Rube n'umuntu wanjye kuva kera. Yene ngiye ngira gutubazo agira tumfashamo urumva kudukemura. Kandi urabizi ku isi imijyi ikomeye yose igenda igira abantu nk'abari. So nta kibazo kiyongeye. I trust him so much. Okay. Hanyuma hari ikindi. Akandi kabazo mfite. Cyese kandi. Akabazo kuriya murumuna wawe. Gikugize gute se kandi? Reka nkubwire. Nyamara uriya murumuna wawe tutazahuza. Ntabwo duhuza pe.
uriya ntawe utera ikibazo humura rwose urumva ahantu yigaga baramwirukanye abonye ikigo akibona hano hafi aho ntuye urumva nta handi hantu yari afite ho kuba yajya kuba kandi ndibaza kuriya nta nubwo akwiye gutera ikibazo wowe ujya umufata nk'aho atari n'umuntu uhari zahangara sugira ubwenge cyangwa wataye umutwe utese gufungura imodoka yacu nkujya nkayifunga ndeba kwikora neza ni ikibazo koko boss ufite amafaranga amafaranga se amafaranga kuri ngewe rwose amafaranga ndafite menshi cyane ubundi umembye se urumva nawe namaze ndafite kabisa ariko icyo nicyo mpfa nawe umuntu aba atarakubwira icyo ashaka kubwira hasi boss ikintu mbana na kabusukana si ibyo bigambo ceceka ikibazo urambaje amafaranga ngusubiza amafaranga urajya ngusubiza amabuye ko y'amafaranga ubwiye ko nyafite ariko bigambo ugira nakubazaga amafaranga niba hari amafaranga wasaguye igihe wavaga guhaha ese kumbe to yayo ngayo ni wavugaga iyo ndayafite numva hasigaye impumbi nka 7 ngwike nyine ibihumbi 7 impumbi imwe impumbi ebyiri kugera kuri 7 ubwo nagushona okay ndaje nkongera ndi hanyuma ujye kungurira kawe sikene nywere whisky nawe uranywa inzu ye kabisa No, I'm telling you, this guy was just crazy. Ntabwo nyamenyera story za buri munsi ufite ama story nazanukura. Right. Ura na story narabona. Oh. Hey, oui. Nibyiza. Shabo n'umushyitsi ntumbwire ngo nze kugufasha kumwakira. Uyu nguyu bamwita Elena. Ni inshuti yanjye. Inshuti yawe? Mu buhe buryo? Boni inshuti yanjye mu buryo busanzwe nibo tukimenyana ntabwo hashize igihe kinini tuziranye. Elena. Karibu rero. Murakoze cyane. Hanyuma zishaka kubona nta kintu wamwakirije. Amba mbivuga. Uzi inshuro namwinginze kugira ngo agire ikintu afata kitari yiji yakanga. Ninginze nanjye byananiye kabisa. Mbo ubwo rero bigaragara ko utazi kwinginga. Ngaho nawe siraho kawe rero. Aha. Bo. Ubwo rero mukomeze muganire. Sawa sawa. Papa rwose. Poshari cool. cyane. Ako. Usikunya akanyumbi ya dadi wawe. Nakanye gutese kandi. Ngo ndi inshuti bisanzwe. Baby. Bitte. Soza. Ça va? Hanyuma uranyibutse? Urahugutse? Ariko se be. Ni gute umuntu abakinjira mu nzu ukawumwakirije amagambo ameze gutya? Amagambo ziri kuvuga ko yaterwa n'iki? Cyakoze akanakumira. Cyakoze byada. Ndabona hano usigaye bari heza cyane. Ni heza kurutaho utandi hambere.
ibaze ko ari gucyagira n'igihe mumaze reka nanjye ngo ndikoze mfashe credit ngo nkore inzu neza ngo nawe ndebera igihe uziye ngufashe iki ariko bari basabye amafaranga menshi ufashe credit nitwo gukorera uko hariya muri apartment cyakoze gutekagera neza hakuna niko tufata credit nta kintu kimwe ngishe inama nkanye nk'umuntu dukundana turi guteganya kurushinga ugafata credit nta kintu kimwe mbwiye none si ibibazo byose byakuzanye umuntu ntago ninge byajyaho jewe yari surprise nashaka gukorera ngo nkwerekana tuzakorera ubukwe none surprise wowe urumva ari surprise buriya bise ko nashaka gukora ahantu tuzakorera ubukwe none ubwo ejo bundi ibibazo nibiza ntago tuzabisangira ubwo nahize abari surprise n'ibibazo binjemo ndakubaza uzajya ufata risk y'amafaranga yose ubonye none ngenza muri risk y'amafaranga yose ntazi ngo ni surprise akukikoza cyakoze nge narumva hari ikintu ngura nge nkaba ntari kumva abe nari uragiye ufata credit muri banki none se ufata credit muri banki gute utambwiye kandi nzi ko ikibazo cyose uzagira ariko uri kuyuka inabi ubundi nari kubikubwira nari kukugisha inama nagukwiheye rira habana ryawe ritagutwaye ngo nikuze ubu sumaze igihe kingana gute utazi hano ngwinde nikuze cyangwa ubugira ngo ububona nakwihoreye ukagira ngo ntabwo babimbabaje akona na nubwo nikuze umuzanye gute mu kiganiro cyacu ndabeshya se okay nyine ubwo nanjye reka nkwe inzoga nyine nta hino nzu yawe nziza nk'abandi nyine sibyo kuko wenda nana kamwe inzoga ni nukuvuze ni nukumbwiye ko ndamutse ndi soba nshaka kubwira ibintu bitari byiza nukumbwiye se kuba kubyo nakoze byose ari ubusa cyakoze inzoga iraryoshye bose ariko se kuba wumva nyine waza ukanga umuntu ubwo ngubwo ibyo noneho ni habyita gute ntese ubone ko nteye muri ofisi ariko dabo wibuka ko hano ari iwanjye nta hantu ntemerewe kugera mugani wese ko nyine hose nyine uwemerewe ntari bitu aho se kuki ugira ibigambo jya ugabanya ibigambo niko ye ndashaka kuguha misiyo ko nawe ibuze iyo misiyo imeze gute bose si ari kumbwira n'akanyamuneza mbwira ntari kandi irimo agatubutse uramutse uyikoze neza wahembwa bishimishije mbwira ntari ndashaka ko wiyeranje ukambana nimero zawe mukobwa nasanze hano umwe uri kumwe na Vivies uriya nyine gusa uko nazi ko ubu si misiyo ni ubitoroshye kabisa ubuze amafaranga nzaguhemba nuyibona